Ndabashuhuje bakunzi b'Inshuti Gikoni TV. Kuri uyu munsi nejejwe no kubana namwe. Ndizera aho muri mumeze neza, abatameze neza muhumure, muraza kumera neza. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro cyanjye cy'uyu munsi, aho tugiye kurebera hamwe uburyo bateka spaghetti bolognese. Uyu munsi rero umpe umwanya unkurikire, turarangiza umaze kumenya ibyo bifashisha mu gihe bari gukora spaghetti bolognese. Ni mu kanya rero. Kurikirana Inshuti y'Igikoni TV maze ugire ubuzima bwiza. Nk'uko rero maze kubibabwira, hano mfite ibyo tugiye kwifashisha mu gihe tugiye guteka spaghetti bolognese. Hano dufite inyanya, tukagira céleri, tukagira puwavuro, tukagira teyi, ndayikunda cyane, sinjya nyisiga mu masosi yanjye, nkagira tangawizi, nkagira igitunguru cy'umutuku, nkagira izo bita persil, nkagira black pepper, nkagira umunyu, nkagira amavuta, hanyuma nkagira inyama bita viande hachée. Nizo zifashishwa cyane mu gihe uri gukora sauce bolognese, bakoresha inyama ziseye. Hanyuma nkagira amakaroni. Ngewe ndakoresha amakaroni abiri, ariko nawe wakoresha ayo wumva ushaka. Ushobora gukoresha rimwe hejuru y'abiri se, byose ni ubushake bwawe. Twagiye rero. Ngiye gushyiraho isafuriya, ngiye kubanza nkore izi viande hachée, hanyuma nimara kuzitunganya ndakora na makaroni yanjye, ibyo bita amasupageti, ariyo makaroni. Hanyuma ngiye kubanza nshyiremo amavuta nk'uko mubizi bisanzwe nyine, yo guteka bisanzwe, yego. Hanyuma ndashyiramo za viande hachée zanjye. Ndazivanga neza ku buryo ziri bugende rwose zitandukanye, zidafatanye nka kwa kundi mwazibonye. Bajya bambwira bati: "Urasakurisha amasafuriya." Sorry bakunzi banjye, sorry rwose, ntabwo mba mbishaka, nanjye sinkunda ibintu bisakuza, ariko igihe njya kumva nanjye nkumva byabayemo, cameraman nawe ntabikatinge kubera yenda bigeze biri guhuza n'ahakenewe, ngo ni ukutwihanganira, ariko ntabwo tubikunda pe. Kuri mwebwe, kuri twe muri ab'agaciro, ntabwo rwose twakora ibibabangamira. Ariko murabona ko ndi kugerageza noneho ku buryo bidasakuza. Comment zanyu ndazikunda, zimfasha no kwisubiraho. Ndabakunda cyane rega, ndi hano ku bwanyu bakunzi banjye. Humura we, natangiye gushaka kurya pe. Nshyiremo n'agateyi kanjye, akarongo ngakunda kubi. Ndagakunda cyane. Twongere dupfundikire. Noneho ndapfa inyanya. Njye nkunda kurapa inyanya, numva aribwo bimbereye byiza. Aka gateyi rero hari umuntu ugashyiramo nyuma isosi yamaze gukora isosi, nta kibazo. Icy'ingenzi ni uko nimba ugakunda mu byo kurya byawe ukumvamo. Yamaze gushyiramo inyanya, nazo nzireke zibanze zishye, zimara gushya turashyiramo n'ibindi bikurikira. Tugiye gushyiramo sauce tomate rero. Twongezemo sauce tomate, bongera basakurije ya safuriya. Mwihangane, ntabwo hari ahantu nari nahiteguye. Ni ukugira bashyiremo iyi ngiyi, ndumva biri bube bibaye. Hanyuma tureke sauce tomate nayo ishye. Rero viande hachée zanjye zimaze kumera neza, hanyuma nkaba nashyuhije amazi yo kuza gukoresha kugira ngo nze kubona uko nshyiramo ibirungo bindi. Ubu rero aho bigeze aha ngaha, njyewe ngiye gushyiramo tungurusumu yanjye. Hari abantu benshi bakunda gushyiramo tungurusumu, nako abantu bamwe na bamwe no bakunda gushyiramo tungurusumu mu gihe ari gushyiramo ibindi birungo. Nayirapye, akunda gushyiramo, undi agakunda gushyiramo tungurusumu ari uko amaze gukora isosi. Byose birashoboka. Ngiye gushyiramo ka black pepper, kambanzemo akunyu karinganiye, kubera ibintu byose wari umunyu. Nshyizeho ka black pepper nako gakeya, ariko gahumuza neza ibiryo koko. Sorry, sorry. Kako wakumvise. Hanyuma nshyiremo ka Maggi, kandi ntabwo ndi bukore isosi igize cyane, kuko nkurikire we gusa, ugende unkurikira akantu ku kandi, nibwo uri bumenye uko bimeze. Wowe ukurikirana videwo yanjye, urabona amaze gushyiramo Maggi, maze gushyiramo black pepper, nshyizemo umunyu, ibirungo byose nabishyizemo. Wakwibaza uti hasigaye iki? Wowe utege amatwi, hanyuma umpize igihe, hanyuma wowe urava hano wasobanukiwe. Noneho njye nashyuhije amazi yanjye, ngiye kubireka noneho bitogote neza. Hanyuma mwibuke yuko ari spaghetti bolognese, ntabwo ndasoza. Iki ni igikorwa cya mbere kirangiye cyo gukora isosi ya spaghetti. Ni ukuvuga rero ubwo haraba hasigaye igikorwa cy'amasupageti. Wakwibaza uti ese spaghetti zo zitekwa gute? Ntucikwe, ni mu kanya. Kurikirana Inshuti y'Igikoni TV maze ugire ubuzima bwiza. Amazi yacu yahiye. Hanyuma tugiye gushyiramo amakaroni. Yego. Hanyuma ndashyiramo n'akandi. Uwo amakaroni yateka gute? Dore rwose guteka amakaroni neza ni gutya we, maze ukarya amakaroni aryoshye pe. Kandi ukirinda ko afatana, kuko iyo afatanye arabiha, nta nubwo gishya kiba kimeze nabi rwose iyo ugize ibyago kigafatana. Turwane nayo paka atandukanye, bugiye byakunze rwose. Reka nze nshyiremo umunyu nagemo n'utuvuta, ubundi ntegereze ko amakaroni yanjye ashya. Ubonye ko yatandukanye ni gutya. Ubundi tugapfundikira, umva bigasigara ubonye ko amakaroni yanjye aratandukanye rwose, ku buryo nuko ari bushye rero. Naho mu kanya rero ntucike intege, ukurikirane videwo yanjye inshuti yanjye, rwose urye neza nk'abasirimu cyane. Ni gutya. Makaroni yacu rero yahiye, ameze neza. Ubu nyine ngiye kuyategura, hanyuma abantu bajye ku meza. Uyu munsi rero nahisemo kubategurira supageti bolognese, cyangwa se amakaroni n'inyama n'isosi y'inyama ziseye. Uyu munsi rero igikorwa cyayo nacyo kiri kugera ku musozo, hanyuma ntumbe kure mugenzi wanjye, ntumbe kure rwose, tube hamwe, kuko ubu njyewe na tayari nashoje. Hanyuma rero ibi ni ibiryo biribwa bishyushye pe. Hanyuma mbanze nkuremo ka kantu nashyizemo k'akarongo. Yego. Hanyuma twarure ibyo kurya byacu. Wow. Ngiyo supageti bolognese mujya mwumva twagiye kurya mu mahoteli, dore ko ntabwo mu maresitora apfa kubonekamo. Reka reka, ni paka muri hoteli. Hanyuma ibyo byacu, ifunguro ryacu ry'uyu munsi bikaba birabonetse. Hanyuma ndabiteraho kugira ngo bidakama. Yego. Hanyuma isomo ryacu ry'uyu munsi rikaba rirangiriye ahangaha. Muryoherwe kandi mujye mukora, mujye mubisubiramo kugira ngo namwe bibagirire umumaro, niyo mpamvu mba ndi ahangaha. Hanyuma rero wowe tubanye uno munsi, ndakwinginze ntugende udakanze kuri subscribe, share, like, comment, kuko byose ni ingirakamaro kuri njyewe. Ubundi naho ubutaha, ndabakunda. Bye bye. Kurikirana Inshuti y'Igikoni TV maze ugire ubuzima bwiza.